Kubera iki se? None se ubwo ntiwabonye amafaranga? You know Nabonye what I amafaranga. need to tell you? Utwo nari mfite baratujyanye kubera ko nakubwiye ikintu ntucyubahirize. Wa mugore we rero, Ubwo uratangiye. uranyishyura amafaranga yanjye. Amafaranga Ni wowe agenda wabiteye atese. byose. Nakubwiye ngo umuntu uzakunde mubwire ko nawe wowe waba ari we wese. Ni gute umuntu aza akagushukashuka bikarangira untanze? Ubwo se wowe unyitangiye? Corruption is not bad. Umuntu yari kumbwira Wowe yuko akuzaniye unyitangiye da. amafaranga, nkamubwira ngo ntabwo uhari, ahubwo zana kuri aya mafaranga tugiye guhaha. Akwa mugore ko nagushatse wumva. Reka Uko ugenda ukura akaba ari kugenda usaza utumva. Wa mugore we, nimba nkubwiye ngo ndakubwiye ngo ubabwire ko ntahari, kuki wowe uvuga ko mpari? Uriyobeye ko nawe nari mufitiyemo ideni? We nimuhe nyina. Eh? Eh, muhe nyina. Iki? Hanyuma se amafaranga yari akuzaniye? Amafaranga yaranzaniye sha. Cyakora muratebya we. Ikintu gihari rero ni 15,000 namwishyuye, urabimpa kandi urenze ayo gukata. Ngo ndagira ne? Urenze n'aho yo gukata. Okay, wenda niba ari nuko nkuko byagenze, umbabarire, nakoze ikosa, ariko Hoya, ntabyo, hoya, uranyishyura telefone uramangara. God have mercy upon us. None ushaka uramangara. kugurishiriza telefone? None uko wananiwe Hejuru kunyishyura? y'iki? Wananiwe kunyishyura, reka nangahera bosi Niba wanjye. bwarujemo twakumvikana ko nayo yari gusimbuza telefoni. Nta na code n'ibiki, nta code, nta biki, ibintu byose bimeze Kanizere neza. kuri kwikinira da. Ushura direct aka kanya. Uvuga ya nyuma nawe, uvuga ya nyuma. Ntabwo ndi kugurisha telefone yanjye, sinzi ikintu utari kumva. Okay, uzapfa ryari se wowe? Sinshobora, hari ideni mfite ry'urupfu.